Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese aba tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ndagushimira we mutaramu dutangira na makuru ndetse tukaniriranwa umunsi wose umunsi wose turi kumwe mpaka kugeza nijoro uri umuntu w'umugabo cyane ukwiye gushimirwa kubera ko udufasha no gusharinga aya makuru niba utari usanzwe ubikora ariko ukaba wumva ugomba kuba wadufasha muri ibyo byose byo gusharinga aya makuru mu gihe nawe umaze kuyumva uzajya ubikora kandi Imana izajya kumpera umugisha kuko uri umutaramu wacu reka twihute cyane duhe ikaze nanone abantu bose murimo muragerageza kuba aribwo bwa mbere mwagera kuri Rwanda Paparazzi TV niko bimeze niba aribwo bwa mbere muhageze tubahaye ikaze bavandimwe muze twibanire muri aya makuru atari ivumbi ubundi dukomezanye kandi ndizera ko hano mwageze muri buhakura ibyishimo ndetse mukabibona ko byanze bikunze ibyo nyibyo bitapfuye ubusa reka twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigeze aya makuru niba mwamaze gusharinga no kuduha subscribe kuri mwebwe bashyashya murakoze cyane mujye munibuka munakande no kunzogeraho ku ruhande mujye mumenya amasaha dutangirira amakuru ndetse n'igihe tuyasoreza nibyo by'ingenzi cyane kumenya ibyo ngibyo turirukanse tugiye mu Burayi reka tubanze turebe inama yateranye ejo bundi ya European Union aho yateranye mu by'ukuri bakita Uburusiya yuko ari abaterankunga biterabwoba ku isi ya Rurema ibingibi nubwo babivuze byababaje cyane abarusiya kandi nabo bari barimo muri iyi nama harimo uhagarariye Uburusiya uyu nguyu ni uwungirije umuvugizi wa leta Maria Zakharova nawe yari arimo ariko mu gutangira iyi nama bagashinja Uburusiya yuko ari bo bantu ba mbere ku isi igihugu cyabo gitera inkunga abantu bakora iterabwoba ngo ndetse cyane cyane Uburusiya nibwo bubimburira bukabajya imbere mu baterabwoba bo ku isi ibi bintu byababaje cyane Uburusiya ndetse birabababaza nyuma y'aho bari bamaze kuvuga noneho urabyumva inama ya European Union urumva yahise ihindura umuvuno nubwo icyo ngicyo bagicometse bakakizanamo ariko byahinduye umurongo w'inama y'ibyo bari kwiga ahubwo bihinduka amagambo no guterana amagambo mu nama baratukana kugeza aho buri umwe ku rundi buri ruhande rukoresha amagambo akomeye ku kindi gihugu noneho Maria Zakharova uyu nguyu yavuyeyo nibwo yavuze ati niba mutwita ko Uburusiya aribwo butera inkunga abantu bakora iterabwoba tukaba ari natwe ba mbere tuba tubahagarariye ntacyo bitwaye ubwo ni ukuvuga ngo namwe ni mwebwe bantu ba mbere ba EDIOC ku isi yose. Ese ijambo EDIOC wumva icyo rishaka kuvuga ni ijambo rikomeye cyane ry'igitutsi ariko ku buryo utashobora kubona ukuntu ushobora kubisobanura ariko mu yandi magambo EDIOC bisa naho bishaka kuvuga umuntu mbega w'ikigoryi cyangwa w'igicucu uri aho ngaho uvuga ibintu bidahuye Maria Zakharova nibwo yavugaga niko yagereranyije European Union urumva rero kuba uri mu nama ukabona umuntu akubiseho ikijambo nk'iki ngo European Union ngo rwose ngo yuzuyemo abantu bameze nka EDIOC ni ukuvuga ngo abagututse mbega abagukomye kwa kundi ushobora kumva ko umuntu agututse igitutsi kirekire rimwe na rimwe ukaba wabura ukuntu wagisobanura muri iyi nama haranzwemo ibitutsi gusa mbega buri uwabagaje ashobora kuba yakunganira Uburusiya ne yabwunganiraga atuka European Union hanyuma European Union
nayo ikajya kunganirwa n'abandi nabo bakomeza bashinja Uburusiya ko ari bwo bwa mbere ku isi bushyigikira abantu bakora iterabwoba ndetse bagatanga n'ingero bakavuga ati n'Uburusiya nabwo bukora iterabwoba ati reba nk'ibyo bakoreye ibyo bari gukorera Ukraine none se biriya bintu ubishize ku munzani wabyita iki abana ba European Union bari bagerageje kwataka bikomeye Uburusiya ariko Uburusiya bwaje kurakara bimwe bikomeye aho bavugaga yuko bidakwiriye kuba European Union yaragiyeho bazi neza ko ari igiye kubamo abantu b'abanyabwenge bashobora gukemura ibibazo bimwe na bimwe bakabishira ku murongo ibitagenda bakabikuraho atari ko twaratunguye cyane kubona abantu bahagarariye European Union n'abayirimo bayigize kuba ari abasinzi ndetse bakaba binywera za waragi na za suruduwiri atubu koko nk'amwe koko muri bantu ki kubabona gusa muza mukicara mukajya muri parliament nk'iyi ngiyi ugasanga burimo muravuga ibintu by'ubucucu aribyo Maria Zakharova yavuze ngo ni idiocy ngo n'abantu bari aho ngaho bavuga ibintu bidahuye mbega by'ubucucu nk'uko umuntu yavuga ikintu akavuga atari ko nk'uyu nguyu ubundi ababasha guhaguruka ngo avuge kugira ngo bigende gute ko tuba tubona n'ubundi mu kuvuga kwe nta kintu byica nta n'icyo bikiza abavugira iki mu yandi magambo mu byo yari ari kuvuga ibi nabyo byari birimo urebye ni nkabyo bari bashatse kugira ngo bamwumvishe yuko nta kintu na kimwe bavuga kirimo ubwenge iyi nama ya European Union yabaye ibitutsi gusa ntabwo bavuga ko nibyo bari bari kuganiraho babigezemo no kuvuga ngo European Union ikimara kubona abarusiya muri iyi nama bahise bayihindura umuvuno ahubwo itangira gushinja Uburusiya yuko ari abaterabwoba ndetse bakaba ari nabo bashyigikira iterabwoba ba mbere ku isi ibi bintu byahinduye cyane inama kugeraho buri muntu wese atangira kujya areba mugenzi we akibaza n'icyamuzanye muri iyi nama kikamuyobera gusa icyo nakubwira cyo nuko iyi nama nubwo yakomeje igasa naho iri kuvuga nta kintu na kimwe bigeze babasha kuyivugaho cyangwa kuyikoraho ngo bagire nk'icyo bayikoraho bavuge bati none cyari cyabazanye bagikoze barakirangiza ahubwo yo yaranzwe n'ibitutsi ku ruhande rw'Uburusiya nabo barimo barasubizanya n'aba European Union n'ukuri inama ibyo yagombaga kubikora ntabwo byari byo yagiyemo ahubwo hagaragaye ku bose ku mpande zombi gukomeza batukana basubizanya nabi ndetse umwe agaca hano agatuka mugenzi we n'undi akagira gutya yafata ijambo agatuka mugenzi we ibi rwose ni ibintu byari bigayitse cyane muri iyi nama aho Uburusiya bwibasirwaga noneho bakajya bibaza bati ariko si ubundi kuki Uburusiya ari bwo bakomeje kwibasira muri iyi nama ariko cyane cyane ikintu cyahinduye byose umuvuno nuko Uburusiya bari bamaze kubwita ngo nibwo bushyigikira iterabwoba ku isi hanyuma na Maria Zakharova akavayo nawe akavuga ati ahubwo mwebwe muri ba EDOC rwose mu ba mbere niba koko mwarakoze iyi nama mwarakoze uyu muryango mufite ibintu byo mugiye gukora kandi bizaba iyi nama uyu muryango ukaba ugizwe n'abantu bafite ubwenge ariko kugeza ubu jyewe mbona nta bwenge abaza muri European Union bafite habe na gato Maria Zakharova bakomagura gutyo inama iza no kugera aho irangira yaranzwe n'ibitutsi nta kintu kizima yigeze igeraho ngayo nguko rero murabyumva ibera i Burayi n'inama ziterana ni ibitutsi gusa nta kindi kintu kizima kiba kirimo uwiteka naguhezagire.